twongeye kubasuhuza mwe mukurikira umuyoboro wa YouTube ya Paruwase ya Gikondo. Nyagasani akomeze kubagirira neza aho muri hose kandi mukomeze kugubwa neza. Dukomeje kubashimira rero. Uko mubona rero tugiye gutangira umutambagiro mutagatifu ubaye kuri uyu munsi itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu, aho twizihiza mutagatifu Yosefu urugero akaba n'umurinzi w'abakozi. Abarejo rero ba Paruwase ya Gikondo uyu munsi ni umunsi bahisemo kwizihiza ACS. ACS ni iki? ACS ni kuvuga ko ari umunsi bongera gusubira mu masezerano bakiyegurira umubyeyi Bikira Mariya. Uyu munsi rero aho kwiyegura umubyeyi Bikira Mariya bagira bati ndakwiyeguriye mwamikazi kandi umubyeyi wanjye n'ibyo nunze byose n'ibyawe. Tugiye gukora uyu mutambagiro mutagatifu, mu mutambagiro ugiye kubera hano ku butaka butagatifu bwa Paruwasi ya Gikondo, aho uza kuza kurangwa na rozari ntagatifu. Ni umutambagiro ugiye kuyoborwa n'abarejiyo ba Paruwasi ya Gikondo, ariko bifatanyije na Padiri mukuru Nsabimana Mihigo Jean Pierre ari kumwe na Padiri Vikere wungirije Padiri Emmanuel. Uyu mutambagiro rero uze kuza kubatagatifuza, aho tujye kwitagatifuza muri rozari ntagatifu, kandi tunazirikana isi yose abayigize, tunazirikana ibibazo byose biri ku isi, ari intambara ndetse n'ibindi bibazo byose, ndetse no gusaba umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo akomeze kudusabira isi ikomeze kugira amahoro. Bifurije rero kunogerwa n'uyu mutambagiro mutagatifu, kandi umutambagiro mutagatifu mwese ubatagatifuze. Dukomeje kubashimira mwe mukurikira umuyoboro wa YouTube ya Paruwase ya Gikondo, Paruwase Vincent Paroti Gikondo. Murakoze. Mu ijuru izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro dutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara arasingizwa. Mariya mutagatifu arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urayidusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Ndakuramutsa byose. Amen. Yezu wacu, tubabarire ibyaha byacu, turinde umuriro w'iteka, igarurire abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarire zo muri purgatori n'abanyabyaha b'isi yose. Amen. Marayika Gaburiyeli abwira Bikira Mariya ko azabyara umwana w'Imana, dusabe inema yo koroshya. Umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urayidusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urayidusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Singizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urayidusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru, cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe, maze ubabarire bose muri purgatori n'abanyabyaha b'isi yose. Amen. Yezu asambira mu murima wa Getsemani, dusabe inema yo kwanga ibyaha. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mariya wishimye mu Rwanda n'Imana, Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa.
mutagatifu umubyeyi w'imana urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Mariya mutagatifu umubyeyi w'imana urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina. Nk'uko bisanzwe iteka nibubahe n'ubu iteka ryose amina. Tubabarire ibyaha byacu turinde umuriro w'iteka igarura z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire ubuzima kuri gatori n'iz'abanyabyaha b'isi yose amina. Dusabe no gukira ku isi. Nk'uko mubona rero umutambagiro urakomeje, umutambagiro urakomeza unyura ku butaka butagatifu bwa paruwasi ya Gikondo. Uyu mutambagiro rero amatsinda atandukanye cyangwa se icyo twita presidium zitandukanye zikugenda zivuga rozari, buri tsinda uko bagiye bayiha amibukiro uko agenda akurikirana. Ahangaha rero tugeze turimo turasohoka mu rugo rw'abaparote, aho ngaha tugeze ni ku icapiro, aho tugiye kwinjira mu muhanda ugana kuri paruwasi ya Gikondo, aho benshi bakunda kwita ku muhanda utambuka kuri paruwasi ya Gikondo ugana hafi. Nk'uko mubona rero itsinda riturongoje imbere ni itsinda ry'ababyeyi bagize za presidium zitandukanye bateruye ishusho y'umubyeyi wacu Bikira Mariya ndetse n'abana bafashe ishapure ya rozari ntagatifu, naho inyuma y'abana bakaba bakurikiwe n'abavandimwe badufasha guturisha mu gitambo ndetse n'abandi bakirisa. Rero hakurikiyeho Padiri mukuru Jean Pierre Migo Nsabimana na Padiri Vikeri wungirije Padiri Emmanuel ndetse na komite ya kuriya ya paruwase ya Gikondo ni Jean Baptiste ndetse na Matasiana na Bwana Noheli n'umuvandimwe bari kumwe. Abakorera abakristo bagize za presidia bakomeje gukurikirana. Inyuma yabo hari korali urumuri rw'abizera ariyo ibarizwa muri regio ya paruwasi ya Gikondo. Turakomeza rero kwitagatifuza dukurikirana uyu mutambagiro mutagatifu, umutambagiro mutagatifu uri kuzikanwa na rozari ntagatifu, tugana aho tuza kuza gusoreza rozari, aho abakristo ba paruwasi ya Gikondo by'umwihariko abaregio ba paruwasi ya Gikondo baza komeza kwitagatifuza, baza kuza kugira imikino itandukanye, ariko dukomeze kwitagatifuza muri rozari ntagatifu. Murakoze. mu ijoro, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijoro. Ifunguro dutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago. Amen. Ndakuramutsa Mariya, wuje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Ndakuramutsa ryose. Amen.
yesu wacu tubabarira ibyaha byacu turinde umuriro w'iteka igaruriro z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire zo muri purgatori n'abanyabyaha b'isi yose amen. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uraye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amen. ndakuramutsa Mariya wujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uraye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amen. singizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana uraye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amen. ndakuramutsa Mariya wujine muhorana n'Imana z'abantu bose kandi uziyobore inzira y'ijuru cyane cyane wite ku bakeneye impuhwe zawe maze ubabarire bose mu purgatori n'abanyabyaha b'isi yose amen. yesu asambira mu murima wa getsimani dusabe inema yo kwanga ibyaha. dawe uri mu nk'uko mubibona rero tugeze hano kuri paruwasi twakomeje kuzenguruka tunyura mu rugo rw'abaparote twongeye kwinjira mu marembo ya kabiri ya paruwasi ya Gikondo. Nk'uko mubona rero hari ababyeyi bateruye ishusho y'umubyeyi Bikira Mariya. Tugiye kwinjira muri sale aho tugiye komereza ubusabane ariko tunakomeza n'amasengesho ya regiyo nk'uko mukomeza kubikurikirana na Mutambagiro Mutagatifu ukomeje gufatanya n'abavandimwe bagize za prezidiumu zitandukanye za paruwasi Gikondo. Murimo murabona abana bagize za prezidiumu ya paruwasi Gikondo bafashe rozari ntagatifu, kubona abavandimwe badufasha guturisha, kandi mukabona ko turi kumwe na padiri mukuru, padiri Jean Pierre Mihigo Nsabimana, ari kumwe na padiri waturiye ibitambo by'Ukarisitiya, padiri Manuel, akaba ari na umuyobozi w'abareje paruwasi ya Gikondo. Abakurikiyeho ni abofisiye ba kuriya ya paruwasi ya Gikondo ndetse n'abandi bavandimwe bagize za prezidiumu ya paruwasi ya Gikondo. Abavandimwe nabo bambaye amakanzu meza arimo Marizimba maitike
Baba